bumwe mu bayobozi b'inzego zibanze nk'umutugari n'imidugudu ndetse n'abaturage muri rusange bagaragaza ko gusambanya abana no guterwa inda kw'abangavu kikiri ikibazo gikomeye bavuga ko gisaba bukangurambaga mu muryango nyarwanda bakumva ko bigira ingaruka ku mwana mu muryango n'igihugu muri rusange kuko no kugerageza kugaragaza uruhare rwabo bahura n'imbogamizi yo kubona amakuru bavuga ko kandi hari n'igihe ababyeyi babifashamo abana ku mpungenge z'ingaruka zirimo nk'imibereho mibi n'ibindi hari n'abavuga ko gufunga ababaterinda biteza ibindi bibazo kurushaho ikibazo kitubangamiye nka nk'abakozi b'inzego z'ibanze ariko ni n'ikibazo kigari muri rusange mu muryango nyarwanda uruhare rwacu rero rugaruka mu bukangurambaga nk'ibisanzwe inshingano nyamukuru zacu ni ubukangurambaga kwibutsa abantu inshingano zabo ababyeyi bakaganirira mu mugoroba w’ababyeyi busigaye mu mugoroba w'umuryango ariko hari igihe bibaho umukobwa agaterwa inda y'imburagihe none hari akimana n'amakuru ndetse akabifashwamo n'umuryango we bakavuga ko uwo mwana wamuteye inda uwo musore wamuteye inda cyangwa uwo mugabo atazwi bikagorana rero biragora niyo harimo kwifata ko gutanga amakuru ngira ngo ni ubukangurambaga budakwiye guharirwa inzego z'ibanze gusa n'itangazamakuru rikwiye kugiramo uruhare n'abanyarwanda twese muri rusange tugira akagoroba k'ababyeyi tukagerageza kuganiriza ba mama babo kugira ngo babe hafi ariko nanone ba mama babo bakavuga ko nabo nta bushobozi kereka yenda leta ibateye inkunga nicyo kintu bashobora kutugezaho kandi koko abana kujya muri iyo mico mibi ni uko nabo baba bafite ibyo batabonye iwabo ikibazo nawe ubana uganiriye nabo nta nubwo ashobora kukubwira ati ni ka yinteye aba ababatera inda rero nabwo kubafunga mbona atari byiza wa mwana baramufunga cyangwa umugabo wa mukobwa wabyaye agasigarana ikibazo cyo kugira ngo azarere wa mwana akenshi aba yaramubyaye umuryango utanamukunze akabafasha inshingano zo kwirera no kurira uwo yabyaye ubwo rero habaho kubabwira bati ntibatange nk'amafaranga asimbura bya bihano ariko bakita no kuri ba bana mu gusesengura raporo ya komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage n'uburenganzira bwa muntu muri sena hari indi myanzuro abasenateri bemeje ko bazakiriza guverinoma muri yo harimo gukora bukangurambaga ngiro buhoraho bwegereye ingo mu midugudu mu isibo no mu mashuri bugamije gukumira isambanwa ry'abana no gutegura imfashanyigisho yihariye yifashishwa muri ubwo bukangurambaga harimo kandi no gushyira mu mihigo y'ingo ndetse no mu mihigo y'inzego z'ibanze ingamba zo gukumira kurwanya no kurandura burundi cya cyo gusambanya abana abasenateri bagaragaje ko koko icyo kibazo gikomeye gisaba ubufatanyi bwa buri wese kuko kigira ingaruka ku muryango n'igihugu muri rusange ikibazo rero cyo gusambanya abana ni ikibazo gikomereye igihugu ndetse gikwiye gushakirwa umuti udasanzwe kuko kiri kwangiza umuryango n'igihugu uru rero wagezwa kuri guverinoma ni uwo gukora no gutangaza buri mwaka urutonde rwabo inkiko zahamije burundu icyaha cyo gusambanya abana kandi rukagezwa mu nzego zegereye abaturage abo gushyira mu mihigo y'ingo no mu mihigo y'inzego z'ibanze ingamba zo gukumira kurwanya no kurandura burundu ikibazo cyo gusanganya abana abantu bakwiye kureba ntibakwiye gushakira igisubizo gusa mu guhana guhana ni bimwe mu buryo ariko ntabwo guhana byasimbura ababyeyi bavuye ku nshingano zabo ntabwo ababyeyi bose irisiponsibo barahungira kuvuga ngo mujye muri pinokode pinokode twageze kuri parafo igihano kinini cya burundu giteganywa n'amategeko y'u rwanda turagifite nimusoma pinokode muragisangamo ubukangurambaga rerongero ni ubukangurambaga mu by'ukuri buzafasha cyane ku buryo nabo ababyeyi batazi uburyo barera hazashyirwamo uburyo abandi baza bakabigisha ni ukuvuga ko noneho navugurwa n'amategeko bazarebe n'amagambo yandi kuko umwana ntasambamo umwana ari baramwicara kuri urwo rugomo itoteza arangizwa imyanya ye barukiriye mu mutwe ni ibintu bibi cyane abasenateri bagaragaje ko mu mubare w'abana basambanywa ugenda wiyongera kuko mu mwaka wa n'icyenda abana basambanijwe hari ibihubi itat n na batanu muri bo mirongo cyenda d n'ibice bitanu ku ijana hari abakobwa aho 8 n'ibice icyenda ku ijana bari munsi y'imyaka icumi y'amavuko muri biri na cm9ed bbia kumyabri hasambanijwe abanu ibihumbi bine n'amagana abiri na mirongo itandatu na batanu muri bo mirongo cyenda n'abarindwi n'ibice bine kuijana ari abakobwa n'abahungu ijana cumi numwe bangana na kabiri n'ibice bitandatu kuijana byinvenure damtc televizio y'u rwanda i kigali